twebwe twavutse mu buryo bw'ibinyendaro. Eh, barindwi buri wese afite papa we. Yego. Sabe biragora kugira ngo wiyakire ko wavutse uri ikinyendaro. Amagambo yo ku musozi yonyine. Sabe yatuma uniyahura. Sabe ku kintu kijyanye no guteka n'imbaga. Bagapima ibyo watetse n'ibyo waro. Ndaguhaye iroba y'umukeraza hani garukira nta kintu wamubeke. Azani garukira mu isafuri ihiye apana kuvuga ngo ntihi. Igarukira. N'umutindi ntago ari umukire. Mu masaha 8 nashidutse n'umuvumo ntari kumbirandura. Cigukira hejuru. Kandi nararaga hano hararaga ihi hano hararaga umwana we ukurikiyeho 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 nanye nkwazinye nararaga muri batanu ehe twa turi batanu urumva nubundi nabo bari abantu ehe ndabaga mu mujyi wa Kigali ko nabo bari abantu biranga aho ubuzima nabo batarabufatisha ngo yango cicika ngo nta kibazo ngo nashakaga ngo uze ngo tujyane mu cyumba gikundaza ndamubwira none se ndajya kukuraza aha ndara habaye iki ngo yango nta kibazo ngo urabona ngo umuntu mukuru ngo ntago ngabagomba kwiraza ngo hari abana ngo ngwe ngo uje kundaza ndamubwira none se wajyanye umwe muri bariya abana navuze ngo umuntu mukuru ngo ntagomba kurara ngo hatagize umuraza none nkabona nta nubwo atoye muri bari ngo nagize ubwoba ndavuga se umuntu ntari gufata mu bana be ni ngiye wari gushaka gufata gute mu buhe buryo ndamubwira none se ntibukeye kabiri akajya acunga umugore ubwo we yagiye mu kazi imbere agacunga amasaha umugore agiye ari mu kazi ageze agahita ahindukira akagaruka mu rugo sabe uzi kujya kumva yenda se uri nko gukoropa ukumva umuntu araje akwihuye nk'ejo yampaye abuze nk'uyu uyu we ni bwoko nge sabe narebye ndavuga ntuyu muntu Yes, nangusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiza Simbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho yatandukanye mu bihugu binyuranye murimo abari mu Rwanda mu ntara enye n'umujyi wa Kigali nizere yuko ibintu bimeze neza kuba bitameze neza akaba dukurikiye akaba afunguye iyi video akaba ari ku Simbi TV ndamukomeza mubwira ko nta mpamvu yo gucika intege mu buzima bibaho uyu munsi bitagenze neza ejo haba hagomba kuzaba bigomba kuzagenda neza ntabwo ibihe bihora ari bibi ntabwo ubuzima buhora bubishye ntabwo ibibazo bihoraho ntabwo ubukene buhoraho ntabwo uburwayi buhoraho byinshi umuntu aba ari gucamo ibitsikamiye mu ubuzima bwawe ibiguhiga ibintu bitandukanye mu buzima biba bikubuza amahwemo muri gihe kizagera bishire hamwe no gusenga hamwe no kwizera Imana nubwo ntahura nayo ngo ngire icyo ngufasha nubwo ntahura nayo ngo ngire icyo nkubwira cyangwa se icyo nguha mu byukeneye ariko ndagukomeje kandi nicyo kintu cya mbere niko ntekereza niko ntekereza kuba byonyine wakumva yuko kwe gukomera hanyuma ku bantu bari hanze y'u Rwanda iteka mbashishikariza gukoresha hopscan.com urubuga cyangwa se shopping mall online umuntu aguriraho ibintu ari hanze y'u Rwanda bikagezwa kuri nyirabyo atari kwa kundi uhereza amafaranga bakagenda bayakatakata ubundi bakayarira mu nzira hanyuma nakiriye uyu munyarwandakazi mwabonye umeze neza yego umeze neza biragenda biragenda twazindutse ndabona ibitotsi bifite oya ntabwo nyibifite ukoze ikiganiro saa 11 za mu gitondo byashize ayo masaha y'ikigali umuntu abakanuye ayo masaha wabwakeye cyane saa 4 saa 4 yego niwe tugiye kuganira nawe yampamagaye ambwira yuko afite ibintu bimuremereye muri we afite intimba ku mutima agendana nayo atigeze agira umuntu abwira aravuga ati wazaretse ngicara ku Simbi TV nkabivuga hari benshi baba babimbwira ariko ndabanza ngashungura nkavuga uyu muntu ngomba kumuzana akabivuga cyangwa ni ibintu umuntu yanamuganiriza ku ruhande bigashira cyangwa se umuntu akamuhuza n'umupasiteri cyangwa umuntu runaka uzi kuganiriza abantu bafite ibibazo akamuganiriza ariko Francine numvise agomba kwicara hano akababwira ubuzima bwe akabigura uko byabugendekeye mukamugira inama mukamuha ibitekerezo akanaruhuka harababwira purpose cyangwa se intego yo kuvuga ibyamubayeho Francine Kaze murakoze cyane umeze neza ariko yego umeze neza ndashima imana bibwira amazina yawe nditwa Uwiragiye Francine nkomoka mu majyepfo mu karere ka Ruhango ariko ubu ngubu mu Kigali karere ka Ruhango hehe Kinazi ku ntenyo oya mu murenge wa Kinazi murenge wa Kinazi yego Kinazi hafi y'umujyi hafi na Kinazi kasaba yitwa Francine niryo benshi bazi Abenshi niryo bazi ariko cyane cyane Fani. Fani. Fani niryo benshi bazi. Francine Fani. Yego, tugiye kuvuga inkuru yawe rero. Tugiye kwinjira mu nkuru yawe uko byakugendekeye ibyakubayeho.
ntangire nkubaza nti kubera icyo ushaka kubivuga ni nabyo nakubajije kuri telefone impamvu nshaka kubivuga hari igihe ubana n'ibintu igihe kinini n'ibikomere igihe kinini utagira ubiganiriza ukumva umeze nk'uhora na toroma muri wowe sinzi yenda nimba nabyita ko si ukuvuga ngo wabuze ubiganiriza ariko hari igihe nk'abantu muba muri kumwe uba ubona isi barimo atari iyo urimo ukabona n'ubundi gufata igihe cyawe yenda ngo ubimubwire ntabwo ari bubiha umwanya nyine wowe cyangwa se nawe pressure y'ibikomere ufite ukumva ntari bubiha umwanya ukumva urashaka nk'uruhuri rw'abantu nyine bakumva bakagutega amatwi ukumva wajya ahantu ukabisakuriza mu bantu bakabyumva cyangwa ugafata kora ukarangurura ukavuza induru kugira ngo hari abantu bakumve rero nta kindi ni ugushaka kumva ko umutima nanjye watuza cyangwa se hari n'abandi nanjye ubuhamya bwanjye bwakubaka bwafasha kuko ndabizi byanga byakunda ntabwo ubuzima bwanjye cyangwa urugendo rw'ubuzima bwanjye njye njyenyine wabinyuzemo hari n'abandi cyangwa banyuze mu bikomeye kurusha ibyawe banyuze mu bikomeye kurusha ibyanjye bumva rero bashobora gukomera bitewe nanjye bashobora gukomera bitewe nanjye nibyo naciye mu kandi nanjye aka kanya nkaba ngihagaze nyikomeye reka twinjire mu nkuru yawe kumwe wabimbwiye ni birebire ariko ubuzima bwa muntu ni burebure turamutse tubwiye Francine ngo icara hano tubwire uko byakugendekeye twamara amasaha atanu araza kugerageza bivunagure abamenekere ababwiye ko aricyo kintu ashaka cyangwa aricyo yifuza arumva umutima we ari nk'uko yagafashe mikoro akazenguruka mu mujyi abivuga kugira ngo abantu bamwumve burya igikomere nk'uko byaremwe ku bantu wenda batarahuye nabyo cyangwa ku bantu baba batibaza impamvu baba bibaza impamvu abantu baba baza kuvuga ubuzima bwabo hari igihe aba yumva nyine akeneye kubivuga tu akeneye juste kwicara akabwira umuntu mbese nkunda bari abantu bajajinga abantu ndabanga bari abantu uzi ibikomere batera umuntu burange ndeba nk'inkuru umuntu nk'ikiganiro umuntu yatanze avuga ubuzima bwe nkareba abantu uburyo bajya bifata kavuga simana abantu bafite umutima none se reka nkubwire kuvuga ubuzima bwawe ntago nka buriya bubi ntago ari icyubahiro uba wirata ariko sinzi impamvu ushobora kuza ukajya muri komenti ugatuka umuntu ngo ngo yishyize hanze se ni we wishyize hanze yishyize hanze nyine kubw'inyungu ze ni inyungu kandi byamugendekeye neza yesi kuri we arumva ari neza abo nawe barenganya buriya nabo ni ibikomere nta muntu utagira igikomere mu buzima bwe buriya baba abari kwidefura kuri uwo muntu cyangwa kuri wowe nawe ntibikubaho ntucike intege platform nka Isimbi TV iriho abantu benshi ibihumbi 700 n'abantu benshi bafite imitekerereze itandukanye ariko abenshi njya mbona umubare munini ni abantu batega amatwi uretse no kuba yakwandika komantera niyo igihe afata telefone akaguhamagara so atagahamagara njyewe ati mpuza n'uwo muntu ndumva aricyo namufasha ibintu nk'ibyo reka twinjire mu nkuru yawe byakugendekeye gute njyewe ndi umukobwa uvuka mu bana 7 dufite umubyeyi mama nta mubyeyi papa njyewe nzi ariko n'abo tuvukana ndakeka ntawe usibye yenda umwana umwe niwuze umubyeyi we papa twebwe twavutse mu buryo bw'ibinyendaro 7 buri wese afite papa we kuri mama umwe buri wese afite papa we ariko mu kuba buri wese afite papa we uwo nzi wamwemeye akemera ko ari uwe ni umwe wenyine ari nawe bucura twebwe njyewe namenye ubwenge bavuga ngo bumva bavuga ko ngo navutse mu muryango wo kwa runaka ariko ibyo njye simbiha agaciro kuko nta mubyeyi papa nigize nabona bibaho noneho rimwe nza kumva numva ngo uwari papa wawe yapfuye muri jenoside ndabyihorera kuko n'ubundi numvaga nabonaga njye nemenyera ubuzima bwo kubaho nta pasi nigeze mbishegera mvuga ngo mujye ngo kunyereka bibaho ngaho cyakora nyuma njyewe hari uwaje ari data wacu aranyibwira ndamumenya anyerekana ba masenge ndabamenya ni uko nguko njyewe nitwa ko ubwo ni njyewe wakwitwa ko mfite hari umuryango wuzuye kuko naje kumenya ko hari abo hari abavukana na papa ukiri aho ngaho Francine uti twavutse muri bwa buryo benshi bita ibinyendaro icyo kintu muri wowe ubumva kimeze gute sabe ni ikintu kucyakira bigoye reka mbanze nkubwire ukuntu bigoye sabe nkatwe twavutse turi 7 cyakora umwe yarapfuye twavutse turi 7 turi ibinyendaro uri uko byagenda kose urugo ruri mu mugabo ntabwo nubwo yaba ari wa mugabo w'icyanzi
ntago rupfa gusuzugurika ariko urugo rurimo umugore gusa noneho tugira n'umuhungu umwe kandi nawe ameze nk'ufite ikibazo cyo mu mutwe ntago ushanko nk'ubu ngubu nge tuvukana nko mu gihe cyose tunabereye mu rugo cobora nko kuba naramubonaga nko mu rugo nka kabiri nko mu mwaka ubundi ntitubatuzi yawe abantu bose ku musozi babafataho ijambo sabe icyo nubwo waba uri wa mwana ugerageza kwitwara reka gute ariko niyo witsamuye ticyo ni cyacyana cyo kwa runaka nubwo waba usitaye ticyo ni cyacyana cyo kwa runaka bitewe n'iki no gutsindwa mu ishuri nabwo batiye gutsindwa mu ishuri hatatu undi sari undi ati ni bya binyendaro bya runaka sabe biragora kugira ngo wiyakire ko wavutse uri ikinyendaro amagambo yo ku musozi yonyine sabe yatuma uniyahura none yenda njyewe nta myaka myinshi mfite ariko mu mikurire yanjye abantu bari bagifite n'imitekerezo iri hasi cyane n'ijambo ikinyendaro bivugwa bikoresha babikubwira umwana akaza akagutuka akanagukubita ukaba utamusubiza kuko n'uwo kwa runaka kandi se ubeshye ukamukoraho sarazi wanyu araza ahubwo n'akagonye mutuyemo agasenya sabe ni ikintu rero kitoroshye kugira ngo umuntu acyakire ntago ari ikintu n'ubu ngubu sinjya nica nyine ngo twaba abana b'urukundo ariko ntago njye ntago ni ukubivuga ariko nyiri igikomere we iteka n'ubundi ahura nabyo n'ubwo nshobora ngiye kubyakira ni ikintu nyine cyanze kumvamo n'ubundi style turi abana b'ibinyendaro none se ubundi hari aho byahindutse n'ubundi uwo data ntawe twabonye n'ubundi no ku musozi uraga turacyari ibinyendaro ese uzi ngo ubundi umuntu utaraguhaye icyubahiro ukiri mutoya yagukomerekeje ukiri mutoya n'ubu rero nta cyubahiro nigize mbona ntabwo rero byoroshye kubyakira sabe yego ukura udashaka kwiyenteresa cyane kugushaka papa kubera ko n'ubundi ntibigeze ntabwo nigeze mubona ntabwo byigeze binzamo kumushaka ariko nyuma yenda nibwo uwo data wacu naho ndaza kwagera yaje kuza aproposa ko najya kubayo noneho twakuze rero mu buryo buteye ubwoba bubabaje sabe urumva twakuze twabivutse turi ibinyendaro birindwi noneho twari n'abakene sabe hari ubukene umuntu ashobora kuvuga abantu bakavuga ngo ariko sibwo ngo mwari abakene ngo abantu bose ngo ntibakene sabe hari ubukene buba bufite lisansi reka mbivuge sinzi lisansi numva ngo aricyo kintu hari umunyamashuri aba afite kigaragaza ko ari umunyamashuri ntabwo nize simbizi ariko hari ubukene buba bufite lisansi sabe twari abakene ku rwego twari dufite akarima katangana n'ijaride ariko twebwe twajyaga kugahinga abandi imyaka iriho iragenda izana indabo nk'ibishyimbo bitewe n'iki ni ukubanza tukajya guca inshuro mu kwa rubanda twebwe ako karima kacu tukazajya kukageraho abandi imyaka yenda kuzanaho uruteja nk'ibishyimbo twakuze muri ubwo buzima bugoye bwo guca inshuro ngiye ndibuka ko ntangira kwiga guca inshuro naca inshuro mfite imyaka irindwi gutya irindwi umunani kwiga byo ntago navuga ngo hari umuntu wabitekerezaho ngo mve ko ngo ari ibintu by'ingenzi waba uri muri ubwo buzima ukajya gutekereza ibintu by'amashuri sabe ni ukuri noneho n'umubyeyi ufite icyo nzi cyo nta n'umwanya afite wo gutekereza ngo uriya mwana ngo azabaho ngo kubera ko ngo yize uwikiwe ni ukuzinduka mu gitondo ajya mu kwa rubanda bamuhemba 500 bamuhemba ikiro cy'ibishyimbo icyazi ni uko ari butahane ikintu nyine ari bubatekere no kujya kuvuga ngo ndagushikaje ngo umwana wanjye ngo ujya ku ishuri ntabwo rwose ibyo ngibyo byashobokaga njye rero nahoraga nyine mpetse umwana aho agiye guca inshuro yanjye mwirukanka ahubwo bakuru banjye bo umwe yabaga aciye hano undi yaciye ahangaha na bose bari bakiri batoya umwe yazanaga uwo bahembaga menshi umukuru ni 250 cyase 300 undi ni 200 cyase ry'itanu njye niga guca inshuro bampembaga igiceri cy'ijana umumama umwe wakundaga gukoresha mama niwe wambwiye ati ariko se tivayo hano nkwereke tuwo uzajya uhora uhetse abana tubwo se wowe ejo iterambere ryawe ni iri amvanamo umwana ati muryamisha hariya ntagarira arangije afata igitenge anjisha mu nda asukamo ibishyimbo ambwiye ati uku nguku iyo ushyizemo ibishyimbo gutya ntabwo ibishyimbo byameneka ufata inyamuro ukajya ukubita gutya ukayora ibishyimbo ukanagamo kimwe ukongera niga gutera ibishyimbo kubera uwo mumama arambwira ati sinzongera kukubona uza wirirwa uhetse abana urwendera rwarabaye urwendera mu mugongo uzajyuza nguhereza akazi nguhe igiceri cy'ijana numva nyine nzajya ayo mafaranga nyakora kuko numvaga ari amafaranga menshi cyane sabe ndakubwiza ukuri
ntago ikintu kitwa kijyanye no guhinga nakimenye gutyo muri ubwo buryo nkajya ngenda mperekeje mama agahita ambwira ati shyira umwana hari yuse nkwereke nkaba nkize umwana hari akampereza agasuka gatoya tibabawe garira umwumba tuko nkabagarira umwumba ati aho anyeretse kandi nkataha mparangije kujya ku ishuri umunsi najyagayo ejo singeye ubwo bakuru banje bose tere bari bararangije kuvamo ejo singeye ejo nkajyayo hakacama icyumweru ntagiyeyo ikindi kigatangira ntagiyeyo umva no kwiga ubundi ni njye muntu navuga ko wize kaminuza iwacu kaminuza yanjye ni mu wa mbere secondaire nangize ngo wize kaminuza nkuvuga ngo wageze mu wa mbere muri secondaire niwe muntu ukomeye mu muryango njye ukomeye rwose ni njye ukomeye kuko abandi bose nta wigeze arenga mu wa kane ejo bundi abana bahoze bansetsa muri munangi wa bucura si uguseka ariko nyine twabiganiraho nkabona uko n'ubu ntacyo tuba dufite twakora bariho baba baraserereza muri munangi nkurikira ngo ntago ngazi kwandika ngo yagarukiye mu wa gatatu tubiteraho nka blague ariko ni kwa kundi umuntu yimahoro neza akiyakira umwana w'umukobwa w'inkumi nyine kumva ngo ntahagaze kwandika atari uko yabuze ubwenge va wumva nyine ari ikintu kigize gute sebiba wumva ari ikintu kucyakira biba bigoye biragoye mu wa mbere se muri secondaire kucyo wavuyemo sebe reka nkubwire mu wa mbere muri secondaire njya kuhagera natangiye ndihirirwa nafaje ariko ntago nari ntangiye muri esi ariko noneho icyo gihe faje yari iriho yishyurira abana bagiye muri esi nyine noneho nyuma tugiye kumva twumva ngo inama yateranye ngo bagire abo bakuramo ubwo ngiye ngo bankuyemo bavuga ngo intambara yabaye ngomba kwa mama ngo ntago ngo nabaga ngo mu muryango nyine w'abakorewe jenoside bankuramo muri ubwo buryo noneho na kwa kundi umuntu afite ibikomere n'iki n'ubundi numva na rya shuri ntago ari iryanjye uhita uvamo mpita mvamo wahise ujya he naje i Kigali icyo gihe naje i Kigali wahise uva Kinazi uza i Kigali ubwo waje i Kigali gukora iki wajeje kureba nde naje i Kigali mu kazi ko mu rugo gukora akazi ko mu rugo hari mu wuhe mwaka hari mu mwaka ndakeka 2010 gutyo cya 2011 ubuje i Kigali wari ufite umuntu uje kureba se oya ntabwo nari mfite umuntu nje kureba urumva sabe icyo gihe kugira ngo ngere kuri etape yo kugera mu wa mbere naciye ahantu henshi hakomeye cyane ariko kuko hari n'igihe tugize kugeramo mu mwaka w'ibihumbi bibiri hateye ikintu bita inzara sabe ndakubwiza ukuri icyo gihe nyine habagaho umugabo hagasiba undi nkatwe babakenewe nitwe twahuye noneho na ya nzara icyo bita inzara kuko imisozi yose yarabaye nk'ubutayu icyo gihe umuntu yatungwaga n'amapapaya mabisi ukayatogosa wagira amahirwe ukabona umunyu wo gushyiramo byakwanga ukabirira akagutera diyare noneho wagira amahirwe ukabona ifu y'ubugari bungubu busanzwe ukayitekamo igikoma nimba hari ikintu cyampamuhamuye n'amapapaya bamwe sinjyana nayatekereza sinyakunda no mu bintu ngo mu mbuto umuntu agura ntabwo amapapaya njya nyatekereza ipapaya yaraguhahamuye yarampahamuye sabe guteka ipapayi mbisi ukayirya warangiza ukarenzaho ngo igikoma cy'ifu y'ubugari nshobora kubivuga kuko wowe utabibayemo ntubyumve ariko njye wabibayemo sabe ndakubwiza ukuri ni ikintu utabasha gukurura ngo wakire rero icyo gihe twabaye muri iyo nzara biza no kugera aho mama arasuhuka ajya ku mugina niho icyo gihe ahantu abantu bajyaga gukorera ibintu by'ibishyimbo niho hari hasigaye ibintu by'imyaka aragenda akageza nko kwa gatandatu hari ikintu yabonye kandi noneho yari yaranadusigiye umwana mutoya noneho bigeze tubona amaze ibyumweru bibiri atazi tutavuga se yaraje bamwicira mu nzira byagenze bite mukuru wacu aravuga ati noneho mureke mbereke kandi ubwo nabo ntibabaga bicaye birirwaga bagenda mu bishanga bafunguza kuko mu bishanga byibura niho hantu abantu bari bagiye guhinga ayo mateke bikemera abari bafite nyine imirima mu bishanga ubwo nabo bakagenda uyu munsi ukayakubona ukabona baje bikora amaboko yesu we uzi kuba wari utegereje uvuga ati byibura ndi buryo uriya muntu naza ukayakubona ukabona aje yikorera amaboko gutya sebe ni ikintu utabasha kwakira rimwe rero mama amaze ibyumweru bibiri atazi noneho inzara yarenda kutwica umwana muto yadusigiye nawe nuko uwo ararira nanjye nkarira bakuru banjye nabo bakabura icyo bakora bakarira
kuko acavuga rero mureke nje mfata uyu mwana nje kureba mama ni mubona ndamusigira umwana dusanga nta kuntu henda na warabona ndamusigira umwana twebwe ngiye ngaruke uko byagenda uko kwese twe batatu tuzajya tugira gute tuzajya nyine twihangana aragenda yageze asanga mama nawe ari gukinga azaza kutubwira ko byanze aje avuga ati rero twese ntago twajya kwicara hariya wowe ahubwo guma hangana uyu mwana nange barabatoye ndase tuzajya twiyeranje mama ati nta kibazo cyo giye mukuru wacu ahise afata umwanzuro ahera ku rugo rwa mbere afunguza agenda yiyita impfubyi afunguza agenda yiyita impfubyi ahantu hose yiyita impfubyi ko rero abari umunabiwe batanu nta nyina bagira nta na se mbese ahantu hose yagiye yiyita impfubyi ugize impuhwe akamufungurira ugize impuhwe akamufungurira aza kugera ahantu aho bita kukivugiza noneho umumama aramubwira ati rero wa mwana we nimba ufite bene nyoko reka nkwereke urabona burije hatagira n'umuntu uza kuguhohotera nijoro fata utuntu dukeya ugende unyizere nk'umubyeyi ntabwo ndi buguhemukire fata utuntu dukeya ugende noneho ibisigaye ejo mu gitondo uzaze kubifata uzanye na mwene nyoko arangije umwana arahaza ariko sabe twaramubonye yesuwe yikoreye twavugije induru ibyo bamufunguriye twavugije induru turiruka tumira nk'abantu babonye umukiza tujya kumubera none kwa kundi yiriwe yikoreye na kwa kundi twebwe tubiruka nk'ibyo kurya afite cya gifuka cyaciye inyuma gutya kikubita inyuma avunika izosi shamara ari ibintu biba bitangaje binagoye avunika izosi ariko twebyo twabimenye nyuma tumaze kureba ibintu azanye tugiye kureba noneho tubona azanye imyumbati ibijumba ni ibintu tutaherukaga njyewe nirirwaga mu njumbure za rwanda njumbura ariko no kugira ngo uzabone n'akajumba byibura gafite umubyibuho ungana gutya uhinga wape kujumbura ntabwo ubizi ni ibintu ufata ukajya mu njumbure z'umuntu nyine hahandi bakuye ibijumba haba harashibutsemo ugenda twatundi bitwaje bisigaramo harashibutsemo imigozi irimo nk'utujumba mu tundi tujumba rero ufata igiti ukagenda ukaruguta cyangwa ugafata agacyamuro ukagera gute ugasubira inyuma ukareba ko ari byo ukuramo ariko icyo gihe kuko abana bose b'umudugudu wose cyangwa b'akagari kose ariho bateraniraga nyine nabo nta kandi kazi twirirwaga twese dushakaho tujumbura ayo mateke ibyo bijumba aho ndakubwiye ngo twabonye ibijumba imyumbati tuvuze induru twumva ni ibintu nyine mana sinzi icyo gihe hari twumvaga inyama ntazo twari twumvaga hari nko kurya umuceri kuko umuceri ni wo mu cyaro umuntu aguruka avuga ati kwa runaka nabakire turamuhobera turangije tujya mu nzu kurya ibintu utaheruka gasabe yesu we uwo munsi nubwo twariye turahaga angije dutekereza uko byagenze ndavuga nta kibazo mu gitondo usubireyo yarazindutse ajyana na murumuna wanjye ngewe nkurikira nako na mukuru wanjye ngewe nkurikira barajyana basubira kwa wa mumama bagezeyo umumama mana simuzi nta nubwo nawe yenda nzi ntiyazana mbona ariko imana izamuha umugisha rwose nimba ari n'umukecuru imana izamuhaza uburame yaragiye abakurira amateke arongeye abakurira ibindi bijumba abakurira imyumbati arangije adaha n'ibyibo bibiri abashyiriramo n'ibigori ibyibo by'ibishyimbo bashyiramo n'ibigori arabapakiraho ati ngaho nimugendete maze mujye mwihangana ati kandi ntimukazajye mwirirwa murira ku misozi tuwe mukuru uzajya uhana barumuna bawe kuko yari yamubwiye ko nyine turi imfubyi tutagira epfo na ruguru noneho tujya kubona tubona bose baje bikoreye yesu we sabe ndakubwiza ukuri nimba ari igihe cyadushimishije nyine mu myaka yose twari tubayeho kuko nibwo bwa mbere turetse no kuba yenda ngo yaragiye agasaba n'iki cyase n'iyo nzara yari ateye n'ubundi wacu nta nibyo ibintu bingana gutya nta nibyo twize dutunga urumva n'ubundi ibyo twabonaga ni iyo ngemeri twakoreye mu kwa rubanda ayo 500 mama akoreye cyangwa se ayo desa ngewe nazanye cyangwa se n'uwo mukuru wanjye ibyo bintu yo kubibona mu nzu ni ibintu bitari bisanzwe n'ubundi nibwo twari twimishije kuko tubaye nk'abakire kubona dutunze nk'ibiro 5 by'ibishyimbo mu nzu ntabwo byari bisanzwe sabe icyo gihe ndakubwiye aho niyo ugiye wari waravuye mu ishuri cyangwa utaravamo icyo gihe nigaga uyu munsi icyumweru kikarangira ntarasubirayo urutarajya muri secondaire reka nari nkiri primaire muri bibiri nari nkiri primaire ari nabwo n'ubundi nkiyitangira ariko uwa mbere nashoboraga nko kwiga nko mu gihembwe nashoboraga nko kwigamo nk'ibyumweru nka bibiri secondaire ni ejo bundi urumva ubwo rero
cyo gihe cyakora nubundi nzara yari itangiye kugenda isa naho icogora uko abantu bari batangiye no guhinga ukabona n'imvura yatangiye kugwa ntago nyine ubuzima yenda se ku bantu nubundi bari bafite uko bameze bwatangiye kugenda buhinduka ariko nubundi yenda natwe twatangiye kongera kubona n'akazi sinavuga ngo bari bafite uko bameze natwe n'izo desa tukazikorera ako noneho nimba mbere barahembaga senkisi umuntu mukuru icyo gihe byakunda umuntu mukuru bamuhembaga 300 ariko nta yandi mahitamo wagombaga gukora ubuzima rero burakomeje nza kugera aho njya secondaire ndayiganyika muri ubwo buryo ariko hagati aho ngaho twabaga mu nzu y'ikigonyi iza kutugwaho ako mbere yo kutugwaho nabwo sabe ubuzima bw'umuntu nawe uri burebure ntago wajya uvuga akantu kandi ngo bikunde ariko hari ibiba byaragiye bikangiza umuntu mu ntekerezo twabaga mu nzu y'ikigonyi ndibuka ibyo nakubwiye ntangira urugo rw'umugore rurasuzugurwa twabaga mu nzu y'ikigonyi noneho umunsi umwe hari umusore w'umuturanyi twari duturanye aza kuza ari nijoro urumva ni urugo rw'umugore rurimo abakobwa bageze mu gihe cyenda cyo kurambagizwa cyangwa n'iki no gufatiranwa aza kuza mu 8 yasinze azaje ngo gutereta murumuna wanjye nako mukuru wanjye abarakomanze twanga gukingura sabe yakujyaga kubisa umugeri karabarara kagwa nkahariye urabona nurugi rudashinga rw'ikigonyi rukingishwa imihini y'amasekuru ukegeka aho isekuru urumva n'ubundi ni nkaho rudafashe yagakubise umugeri kagwa nkahariye sabe ndakubwiza ukuri nako kugi no kugasubizaho nabwo byaragoranye urumva twari mu gihe cyo gukorera 300 ubwo ni mama winjije menshi ntabwo yari kuyazana tuvuga ngo tugiye guteresha inoza twegekagaho gusa twabona bifashe tukagenda cyo kugira ngo nk'igisimba kitinjiramo naho ibyo kuvuga ngo ubundi se bari kwibikise twegekagaho gusa tukigendera icyo gihe cyakora hacemo nk'ukwezi cyangwa abiri nibwo umudugudu waje kukadutereraho tubaho noneho rero nyuma yaho imvuriza kugwa iragasenya nako kandi turimo imbere ariko buri imana zikurinda abakene ni ukuri ko imana zikurinda abakene karaguye turimo nta n'umuntu kagwiriye usibye utuntu tw'udukoresho turi aho wenda n'imyenda yacu kaguyeho ariko nta muntu kigize kagwira dusohokamo dukwira imishwaro sabe buriya rero iyo umuntu cyakora njyewe abantu bajya bavuga ngo umuntu ngo rwose ngo bibazo ngo ibigeragezo sabe reka nkubwira ikigeragezo cya mbere ni inzara n'ubukene ntazagira umuntu mbeshya ikigeragezo cya mbere ni inzara n'ubukene kumbwira ngo mfite ibibazo ngo urugo ngo nyine ngo rwarananiye sabe reka nkubwire njyewe mfite buri kintu cyose urya indya kuko ikintu bita inzara sabe kiraryana umuntu utazi ukuntu inzara iryana sabe uwo muntu nabaye ahantu reka nsimbuke gato nabaye ahantu umugore atubwira kumena ibishyimbo ibiro 10 ngo nuko ngo twazanye ibishyimbo by'umutuku ngo bateka koruta uwo mugore yarangerageje n'ubu sinshobora kumwibagira murabimena ntago nabimena ni natwe tugiye kugeraho ukuntu waje Kigali byarananiye kwiga kubera icyo kintu na za toroma ziri mu mutwe ndavuga n'ubundi rero amashuri ntabwo ari ayanjye mpamagara mubyara wacu impamvu mvuze mubyara wacu hari undi mubyara wanjye niwe twagambiriye kuzana i Kigali ndavuga rero ko tujye kwishakira akazi ko mu rugo natwe tujye dukora amafaranga byanga byakunda tuzagaruka mu cyaro turi abakene ubu ni umwana aba turi abakire iyo umwana ari mu buzima bwa gikene aba yumva i Kigali byanga byakunda ntaza azayoragura amafaranga sabe icyo gihe twahamagaye mubyara wacu yareke kandi icyo gihe nabwo zari zatuvugane zakoraga yabaga Kacyiru ndabyibuka turamuhamagara uvuga ati rero reka mbashakishirize njye nimbona akazi nzababwira yaraduhamagara avuga ati akazi nakabonye murahakora muri babiri umwe azajya ateka undi arera abana ati sawa tukwa gatandatu nzabaha tiki yaduhaye tiki twarazindutse saa sita twari tumaze kugera i Kigali twageze i Nyamata dukoresha tuvugane dutanga igiceri cy'ijana twaciye Nyamata kubera yuko iyo uciye mu Ruhango ubusa n'uzengurutse kuko twe dutuye hano hafi ya Kinazi kasava ku ruganda uhita wambuka Bugesera ugahita uza ugafata i Nyamata ugahita ukomeza i Kigali twaciye i Nyamata icyo gihe tugeze i Nyamata baramuduhamagarira dutanga igiceri cy'ijana
aratubwira dutega imodoka za Nyabugogo tugeze Nyabugogo atubwira ahantu ariko kubera n'ubwa mbere twari tuhageze n'ubujiji bwa mu cyaro turagenda duhagarara hatariho icyo gihe ni n'amafaranga yari yadushiranye mu guhagarara hatariho rero sabe dere ngo turahururika tugategereza tukavuga nawe yatubeshye batubwiye ko Kigali haba besikoro ubu nawe yageze Kigali abo mwesikoro yatubeshye umupapa umwe n'abaturebye igihe twahagarariye muri Nyabugogo avuga ati se mwatwana muhundi muravahe murajye igiye mwahagarariye aha hantu murabahe tumutekereza uko bimeze aje avuga ati ngaho nimwakira igice nimugende mwongere mu muhamagara ubwo tumuhamagaye nibwo yatubwiye ati nababuze natanye umutwe Nyabugogo yose nayirutse tubwira umuntu ati se wamuturangiriye ukamubwira ahantu duhagaze ko twe tutahaze aramurangira atugeraho zabe akitugeraho wa mugore wowe twemereye akazi baramuhamagara ngo atebe tumutware yamaze kuzana abandi bakoze ati nta bakoze dukeneye twe nta bakoze dukeneye ati nagiye kubona mbona zanya bakoze tubu rero taba bakobwa bawe ubabwire basubire mu cya tse kunere nabamaze kubageza ikigari koko biragenda biteko nahantu nanjye mba nkoramo akazi ko mu rugo kandi bitemewe kuzana n'abashyitsi koko ndabigenzana ati none se nge urumva nabigenza gute ko umugabo yagiye kubaza natambwiye ati nge rwose mbonye bangwaho Yesu Kristo ndakubwiye ngo icyo giye twataye umutwe aravuga ati bero nta kindi tugiye gukora ngiye kugenda mbahishe mu nzu ningira amahirwe nkajya mbona uko mbagaburira muzajya murya nibyanga ubwo nyine muzajya mubwirirwa munaburare dutegereze iby'ejo zabe twaragiye adushyira mu nzu sabe twaheraga mu gitondo turi mu nzu no kuvuga twarongoreranaga noneho n'ahantu n'icyumba cy'ahantu yari abasebuje noneho bari n'abantu bakuze nyine bakunda kwigumira mu rugo batagenda sabe tukirirwa mu nzu umva noneho bari abantu bamugerera ibyo kurya sabe barageraga n'ukuri hari abantu bagera ibyo kurya sabe barageraga ngiye cyakabivuga nkavuga nti cyangwa umwana bafite ubwoba bwo gukora ku biryo by'abandi ngejo batazamaze ko byashije ariko nta kunya nkumva nyine ariho yenda aratubeye ariko sabe nanjye nabibonye ari uko ngiye gukora ahandi hantu ubwo namenye kuko kuko cya kintu cyo kugera ibiryo sabe yarageraga hahandi n'inyama yabaga yatetse yabaga zizi azi umubare w'inyama ni nawe wazaga kwarura urumva rero nyirurugo niwe wazaga kwarura sabe pega inzara iratwica ndavuga se ubwo noneho mubyarange akambwira ati se ko bavugaga ko Kigali nta nzara ihaba ndamubwira none se nta nzara ihaba ariko noneho urabona turi mu rugo rw'abandi inzara irabakubita sabe inzara yaradukubise iradukubita tukirirwa mu nzu kugeza nimugoroba cyakora yenda twavuyemo twaratukuye kubera kwiruka mu nzu nagusohoka nakujya gute rimwe rero mubyarange aza gushaka kujya kuri tuwarete ku manywa amahirwe make yacu bari basohotse ba nyiri urugo bicaye aho hafi bari hanze kumwe abagere batera udutebe hanze bakicara hariya ashaka kujya kuri tuwarete mane si nijuru hari ikintu kiza ukajyana gatumwa ni ukuri nka mwihanga ni munyama ati ntabwo bishoboka neza ndumva ngiye kwirekura sabe mbona yanjye ndakubwira icyo gihe twagize ihurizo rinini nubwo umuntu aba aseka ariko biba bibabaje twagize ihurizo rinini ubwo ikintu ubundi cyanadutungaga yari amarira noneho ikintu cyaturizaga twarebaga ukuntu umuntu yakuze tukareba ukuntu twari tugeze igihe byibura cyo kuba twabona ko ngiye nagize imyaka cumi hafi n'itatu ni ukuri sabe ntarambara akenda k'imbere ubwo urumva yo kuza i Kigali ibyo byose biba birimo uvuga ati nanjye nzajya ngura udukariso nyine izo ziba ari indoto z'umukobwa mu cyaro wakuriye mu buzima nk'ubu ziba ari inzozi nzangura udukariso nanjye ndetse ubwo urumva nimba warisiga agatopisi uvuga ati nanjye ngure marayika nanjye njye nisiga wumvaga ko marayika nyine ari amavuta y'abana w'umubakire nanjye ngure marayika nyine nisiga n'izo nzozi yenda se nanjye manuke mu cyaro manuke nagure mama igitenge nizo nzozi sabe urumva noneho ibyo byose rero aho hantu tweri turi sabe byadukoraniraga mu mutwe twatungwaga n'amarira twararaga guhera mu gitondo kugeza nimugoroba hakabura uhoza undi uno ni wo mwana w'umuhungu nawe yareba ukuntu duhora turabikamucanga mbese natwe amarira yacu amushyiragaho puresha yo gushaka akazi buri kanya akirirwa ahamagara akirirwa agenda n'amaguru agatoroka basebuje akagenda n'amaguru ngo agiye guhigahiga kuko hari umuntu waduha akazi sabe icyo gihe rero umwana ashaka kuri tuwarete biranga ibyacu avuga ati rero nta yindi choice ngiye kuzana indobo urabikorera mu ndobo ubwo nurangiza ndajya kumena muri tuwarete
baba we iki kintu cyo nago nzakibagirwa yazanye indobo ashyiraho ngaho akoreraho mu ndobo arangije arabijya ku bantu twaje dufite indoto z'uko tujye kubona amafaranga tukabakirasabe icyo kintu nacyo kiri mu bintu byaduteye nk'ihungabana none dutangira kubona ko nta cyerekezo cy'ubuzima tuvuse nimba tuzi Kigali tukamara hafi ukwezi kurenga twihishe mu nzu mwamaze ukwezi mu nzu yego twamaze ukwezi mu nzu hari ikintu cyiza ari kigeragezwa hari kugira ngo mana kikwereka ariko ni nka satana ushaka kukwereka ko nubundi kwabigenze ko ariko kose hari nta hantu zigera uge twamaze ukwezi mu nzu rimwe nibwo umumama yigeze gukorera uwo muhungu emuhamagara ngo ati se wanshakiye umwana usaje nderera umwana ko ngiye gutangira akazi atahubwo se wambabare nka guha babiri byibura umwe ukajya umuhembe undi ntumuhembe undi nazamubonera akazi akabona kukuvira mu rugo ariko akaba hari abamutekereje ko situasi imeze nk'umuntu bari barabanye nta kibazo avuga ati none nta kibazo ariko dusezeranye ko nzanishyura umwe tubwundi nabona akazi azagenda sabe twumvishe tubonekewe twarirukanse nta n'uwo kujya kuvuga ngo none se ngubwo ngo ngenza hembwa rya twese twirukanka turagenda aho rero kuva muri urwo rugo none nibwo sasa ngiye nabonye Kigali ubundi numva kabambeye bajya kavuga ngo umuntu azi Kigali ngo ari umwe ngo agataha ari babiri avuga ntibarabeshya bitewe ngo ngona ku Kigali ngo haba abantu benshi ngo babasambanye nuko mu cyaro nyine baba bavuga twaragiye cyakora nahabaye ngiye nahabaye nk'ibyumweru bibiri ntarabona akazi kubw'amahirwe nza kubona akazi mba mvuye aho ngaho ngiye kuri ako akazi kari akazi k'umumama narereraga abana be batanu ariko nkora n'imirimo yose yo mu rugo ni ubwa mbere nari ngiye kuyikoropa n'ibiki byose ubwa mbere wari ubonye isima no kuyikoropa isima yenda se nko mu ngo za kukujumba mu cyaro zari zirimo n'iki ariko ibintu byo kuba gukoropa n'ibiki nyine turino tuntu abantu bakora baciye akenge ni ubwa mbere umumama yaranyigishije umunsi wa mbere wa kabiri arambwira ati cyakora mwana wanjye ufata vuba ndabona ibintu rwose uri kubifata neza ndakora rwose mama ikintu kijyanye n'imikorere nta kibazo twagiranaga ariko akaba yari afite umugabo uri muri ba bagabo njya muri Kigali bafite amarari batwara mu ntoki yari afite umugabo w'umuhehesi sabe ngiye ndibuka nyine ibyo bintu ngiye nari ntaramenye n'ibyo ari byo uburyo cy'umugabo ukuze yatinyuka kuza kubirandura umwana ungana n'abiwe cy'umugambi nyine nari mbibonye uwo mama yari yagiye kubyara kuri murumuna we agiye kubyara ntabwo yari yaraye mu rugo mu masaha munani nashidutse n'umuvumo ntari kumbirandura nshigukira hejuru kandi nararaga hano hararaga umwana we ukurikiyeho nanjye nkazinye nararaga muri batanu turi batanu urumva n'ubundi nabo bari abantu yego wenda babaga mu mujyi wa Kigali ariko nabo bari abantu biraho ngaho ubuzima nabo batarabufatisha twaraga turi batanu ninjye wararaga inyuma nshigukira hejuru guceceka ngo humura tuvuga se kuri hano byagenze bite ko waje hano ariko ubwo nahise mbaduka ndicara ngo oya guceceka ngo nta kibazo ndamubwira se none ko waje hano hari ikibazo kivutse ngo oya ngo nta kibazo ngo ceceka none se bigenze bite wumva n'ubujiji bwinshi n'iki wumvaga ko byanga byakunda agize nk'ikibazo ngo oya guceceka ngo nta kibazo ngo nashakaga ngo uze ngo tujyane mu cyumba ugiye kundaza ndamubwira none se ndajya kukuraza aha ndara habaye iki ngo oya ngo nta kibazo ngo urabona ngo umuntu mukuru ngo ntago ngo abagomba kwiraza ngo hari abana ngo ngwino ngo ujye kundaza ndamubwira none se wajyanye umwe muri bariya bana navuze ngo umuntu mukuru ngo ntagomba kurara ngo hatagize umuraza none nkabona nta n'ubwo atoye muri bariya ubwo nagize ubwoba ndavuga se umuntu ntari gufata mu bana be ni ngiye wari gushaka gufata gute mu buhe buryo ndamubwira none se urashaka kumfata ku ngufu kuko nari nzi ko nyine ngo abantu b'abagabo bakuru bajye bafata abantu ku ngufu tubwese urashaka kumfata ku ngufu ngo oya ngo ntago ari ku ngufu ngo ngwino ngo nkwereke ngo ntago ari ku ngufu ndamuganira reka nkubwire njyewe naje nje gukorera amafaranga si byo niyo yankuye mu cyaro njyewe ntago nigeze nza nzi ko nzajya kuryama mu byumba by'abantu nkorera mbabarira wa mugabo we ndavuze induru nutava muri iki cyumba ndamuganira se ubu nk'aba bana bakangutse bagasanga uri ahangaha byagenda bite ndavuze induru nutava muri iki cyumba ngo oya ngo ariko ngo nawe ceceka ngo wishyire ijwi hejuru nase ntashyirijwe hejuru ndakora iki koma n'utari kutuvira mu cyumba ngo oya ngo ceceka ariko ngo nawe ndavuga nti mbabarira ugenda rwose nise ubu nk'uyu mwana koko akangutse akagusanga nimba ushaka kukuraza mujya nise ubundi wahamaga umugore wawe ukamubwira agataha ngo oya ngo ceceka ngo iby'umugore subizanye abaragiye ngira ngo birangiriye aho ntibukeye kabiri akajya acunga umugore
ubwo we yagiye mu kazi imbere agacunga amasaha umugore agiye ara mu kazi ageze agahita ahindukira akagaruka mu rugo sabe uzi kujya kumva ndese uri nko gukoropa ukumva umuntu araje akwihuye nkweje yampaye abizi nkuyu uyu we ni bwoko sabe naye ndavuga ntuyu umuntu byanga byakunda aha hantu ntago nahaba ngo mpaba maze ageze muri abiri uyu muntu ataramfata ku ngufu mpamagara umubyara wacu umuhungu ndabimutekerereza nangije arambwiye ati rero aho kugira ngo usafe ikigari watwaye ndanone si n'umuntu yenda w'umusore wakunze yenda ngo uvuge ati ntacyo ni n'umuntu warurungano rwanjye arambwiye ati ibintu nk'ibyo ngibyo babifite na za sida tibishaka amaraso mashya y'abana nuko yabwiye aho hantu reka dushaka kandi kazi uhave dushaka kandi nuko buje ntabwo yigeze abimenya se oya na yarambujije yambwiye nti ngiye kubivuga yambwiye ati hoya byihorere tubwo nubundi wasangarega n'umugore nawe azi umugabo watunze uko ameze yambwiye ati byihorere nkihorere ubwo dushaka kandi kazi mba ndakabonye sabe ako kazi nabonye hari abantu mana ntazi imitima yabo hari abakoresha babari babi hari n'abakozi babari babi ariko sabe icyo kintu impamvu nkivuze ni iki nagira hataza kugira umuntu unyumva nabi akavuga ngo nibasiye yenda bakoresha oya hari n'abakozi baba ari babi badashobotse baba nabo bafite imitima yabo yinangiye yo kutumva yo gukora ibintu bya kigoma ariko hari n'abakoresha bagira imitima yinangiye babi bakumva ko wa mwana kuko yaje ari umukozi nta gaciro afite ntago ari umuntu ugomba nyine kumukoresha ibyo ushaka kandi nyine umwanya umushyize amagomba gufata sabe uwo mu mama yari umuntu ushobora gusanga wicaye mu ntebe ze sabe nimba ari kujya gushaka uwo mo y'ubuhe bwoko kugira ngo uzuhanagure intebe yiwe hano wicaje ikibuno ntago mbizi abo bantu bawumva batazapfa sabe ndakubwiza ukuri rimwe urabona hari ukuntu umuntu nabikoreye utuntu twose umwana namwogeje namutunganyije natetse nagize gute nakoze amasuku nafuze nagize gute hari ukuntu urangiza utu turimo wumva akagongo neza kagize gute kacitse kavuga ati nanjye yenda reka se nanicare hari nanjye mbe ndeba agateleviziyo yenda se nibagize n'ubwonko rimwe narangije imirimo umwana namuryamishije hari mu masaha nyuma saa sita umwana namuryamishije mbese ndeba buri ruhande nkabona nta kindi kibazo gihari yenda se cyatuma mabuja ari buze tugapfubirana nko ku kazi ke ntatunganye nkabona nyine ibintu byose birikiri tangije ndavuga reka mbe nicaye muri saro mbe ndeba televiziyo sabe yaraje ansanga muri saro yaramfashe atya yamvanye nkaragenda njugunya nka hariya yambwiye amagambo sabe uzira ko wicaye mu ntebe nicaye mu ntebe nicajemo akabuno kanjye mu ntebe ziwe yarabanje arambaza ngo izi ntebe z'amafaranga zigura urayazi nibyo sinari no kubimenya ibyo kumese ntago nari kumenya ngo intebe zigura naya cyangwa se zigira ibicini oya ndambwira ntago nyazi uko utayaza amafaranga zigura ni nako utakagombye kumenya utakagombye kuzana ako kabuno kawe ngo kwicaze muri ziriya ntebe umugore yarantutse antukira kwicara mu ntebe ahita ambwira ngo ninzane amazi n'akabasi na wumwe n'agatambaro managura ahantu nayo nicaye bari abakire se cyane ku buryo sabe njyewe reka nkubwire ibyo by'ubukire ku buryo umuntu afata umwanzuro wo gukundaga hanze nyine njyewe reka nkubwire ibyo by'ubukire aho nagombaga gukora nagombaga kumenya ko ari mu bakire kubera yuko ibyo yenda nahabonaga ni nabwo bwa mbere nabaga nabibonye ariko ubu ngereranyije no muri iki gihe nta bakire mbonye kuko hari abakire hari n'ingo z'abantu ujya ucaho ukaba wavuga ati cyakoze kabisa nta hantu nta bakire ariko ngereranyije n'icyo gihe nyine bari abakire ku rwego rwabo reka mba ariko mbivuga sabe nazanye akabasi n'amazi na womo n'agatambaro ndahanagura neza mpagaje hejuru ndahanagura n'aho negamye hose ndahanagura urumva arambwira ngo dore inzu yawe aho ubarizwa ngahariye dukubitana muri saro ari ukuzanye ibyo kurya uteguye ntongera kukubona ahangaha uca ahangaha winjira mu cyumba ari ugiye kuryamisha umwana ntongera kukubona ahangaha sabe naragenda ndabyubahiriza sinongeye gukanajya muri saro narakoropaga nkarwana no kugira vava mpita nsohoka nabwo kanambwe ajya byuka atongera kugira gute atongera kumbona nkagira gute nkahita nsohoka aho hantu hampaye iki hampaye isomo ry'uko koko habaho abakoresha babi noneho twagera ku kintu kijyanye no guteka sabe
sabe ku kintu kijyanye no guteka n'imbaga bagapima ibyo batetse n'ibyo bari baguhaye iroba y'umucera zahani garukira nta kintu wamubeke azahani garukira mu isafuri ihiye apana kuvuga ngo ntihi nigarukira gutende ntabwo ari umukire gute yagarukira hangaha kandi tagombaga kuba ari igarukira wimbeshya ndabizi ubundi robo nguceri ngiyewe nzi kigarukira hangaha gute we yagarukira aba yashushanyije se yarahashushanyaga n'ukuri ku imana hakwerekaga ubwo yarashushanyaga se inyama nta kuziryaho uri umukozi no waryaga iki uzika ukaranga ibishyimbo urarisha umuceri nta bindi inyama ntago areza abakozi yarazaga mwatetse inyama akaziyarurira akazijyana akamenya ngo inyama ziraye nizi mu gitondo yenda urakora ubugari gutya na gutya nibwo turya ni discipline rero yaraguhaye niyo mategeko n'amabwiriza ahubwo ugomba kubahiriza ukigera mu rugo rwe ntabyo ku niyo mategeko n'amabwiriza ugomba kubahiriza ukigera mu rugo rwe ahandi naho hampaye irindi somo sabe naravuye ahandi njya gukorera umumama umugabo we ntabwo yari ahari sinzi yashoboraga kuba hari ari hanze niko bajyaga bavuga sabe yarakubwira ati ugomba gukoropa inzu yanjye amakaro yanjye niyo nzajya nisiga puderi nireberamo wumva icyo kintu ngomba kwisiga turakoropa ikaro mpaka ku buryo mbasha kwirebamo njya kuhajya umuntu umwe yarambwiye ati ari ahantu cyangwa nutobora ibyumweru bibiri ukihari sha ndemera ko uri umwe mu bakozi bazi kwihangana tubundi hariya cyakora iyo utoboye ibyumweru bibiri ukihari byanga byakunda mpita nguha nka garanti y'amezi abiri niko umuntu wanjyanye ubundi yambwiye genda ugerageze n'ibyanga ubwo tuzashaka akandi kazi ndagenda nsanga hari umukobwa wareraga abana ubwo ngiye bankira mu gikoni ndabona nta kibazo sabe nkabyuka nk'uko menyereye nyine saa kumi n'imwe nkakoropa nkoza ibyombo ngafura narangiza ngahanagura amadirishya y'ibyombo nyine byose nkashyiramo akabyuka agahera mu gukoropa garuka zana itorosho zana ibasi zana amazi nkongera ngakoropa akagenda agafata bya byombo na trampye mu kabati akabimanura ongera woze nkongera nkabyoza akamanura imyenda ongera ufure sabe ibyumweru bibiri byarangiye ari ibyo duhoramo byagezeho hagati mu cyumweru cya kabiri biranga neza ndavuga ni ibintu ntabwo byashoboka neza ndananiwe mpamagara wa muntu ndamuka ndananiwe neza ndananiwe ni ntabwo ibi bintu nabishobora arambwira ati uwo mumama ni ko ameze niwe ubishobora kwihangana ibyumweru bibiri bikarangira ni ukuri ukundi kwezi ndetse n'ibyanga tuzaba twarabonye akandi kazi ariko ihangane sabe ndafunga umwuka ndahumiriza cyakora ibyumweru bibiri bikirangira yahise ampindura anjyana mu bana wa undi amujyana mu gikoni arangije nagiye mpembwa 15 ahita nshyira kuri 25 ntangira kuri 25 sabe twamaranye amezi 8 ariko umugore wanjyanye yaratunguwe narinze mva avuga ati cyakoze ahariho hose urihangana nagushakira akazi ahariho hose pe sabe ngiye sinakubarira umubare w'abakozi yirukanye mbiyo hari umukobwa yirukanye ninjoro ubwo nta n'icyumweru yari ahamaze ndamwingiye ngo ese urafata umwana w'umukobwa iri joro umwirukane kuko arajya ese ubu ngubu ugiye kumva ngo wa mukobwa yirukanye bamwiciye aha n'aha mu by'ukuri wowe nta kintu ku mutima wasigarana wahaya ngo njye ngo sinjye amenye ngo megerwa n'abakozi sinzi nimba yari yamubwenga akora ikintu yari umuntu ugira mu mutwe hashyuha vuba yamubwenga akora ikintu asanga yibagiye umukobwa ntiyagikoze sabe ndakubwiye ngo icyo gihe kandi kugira ngo umuvire mu rugo yafataga imyenda yawe hariya yamaze kugusohora igipangu yose akayicucumura hasi akagenda atera hejuru areba ko ngo nta kintu mwebye arangiza agahita akinga igipangu cye ugasigara urwana no kuzinga imyenda usubiza mu cyugiro ukagenda njya kumusezera rero sabe yankoreye agashya ku buryo n'uwo mumama byamutunguye naramusize ndabwira rero njyewe ngiye gusubira mu cyaro ntabwo ndumva ubuzima bwa kigali mbuhaze arambwira ati noneho ngaho nk'igihe nshaka undi mukobwa ndakimuha ariko umukobwa aramuhiga aramubura neza namuhaye igihe cy'icyumweru kandi ndamugana rero urabona ko umukobwa muze kandi nanjye rwose hari ibyo nshaka kujya kwikora mu cyaro biri kwangirika ndashaka kugenda arangije arambwira ati nta kibazo ejo mu gitondo uzagende ndoga ndarangiza kuko namenyereye ko nyine abakozi n'ubundi wazinga utazinga bagomba kubisuka hasi ndagenda mvuga nti se ntimwaza mukareba ko narangije kwitegura ntimwaza mukareba nkazinga muhari ngo aya ngo genda uzinge nta kibazo
avuze ngo ngenzi sabi nakubiswe n'inkuba ninge mu nyine ni mu bantu bose bageye bahansa ngahansa ninge umuntu rero umvisha abwiye gutyo nabanje kugira ngo usinge abibwiye ndongeye musubirisha ngo nta kibazo agenda uzinge sabi naragenda zinga arangije mbona arabyutse araje ampereza envelope ngo warakoze ngo kumbere umwana mwiza ngo igihe cyose uzajya uziri Kigali ngo ujye uzudusure ngo usure abana ngo nta kibazo ndebye muri envelope mbona nkiriyemo agashati n'agapantaro ndavuga n'imana ntari noneho ankubita kado sabe andi hantu nigize gukora ariho nakubwiye none se utarakomeza Francis ni ryari wasubiye mu cyaro niburuka bahindurira ubuzima bya bikomere na kagahinda na yanza ukavuga uti nsubiye mu cyaro reka njyana ikintu runaka ngira icyo mbahindurira sabe reka nkubwire ntago navuga ko nabahinduriye ubuzima ariko naritwararikaga buruko ngiyeyo udufaranga nabonye sintupfusha ubusa buruko ngiyeyo nagombaga gushyira mama igitenge nk'umuntu wahoraga wambuye bose sibyo nagombaga byanga bikunda urumva nakoraga 10,000 ntagara amafaranga y'abagarimenti 10,000 kandi nanjye nkenema gakotexi nk'umukobwa tuvuta two kwisiga byanga byakunda nashobora gukuraho binenda se nkabikoresha yenda sutuni nka tubika cyase nabo bakabahamagaye ibibazo byavutse urumva niwe babahanze ijisho kuko uri Kigali uko byagendaga kose nagendaga yenda se nkabagura nk'ako kakawunga ariko igitenge cya mama cyose nashoboraga kugera gute kukibagirwa nagombaga kukijyana nkajyana igitenge genda se nkagenda nkabahira nk'ako gafuka kakawunga nk'ibiro yenda se nka 25 byaterwaga nyine nuko nyine nanjye kuko hari naho wakoraga bakakwambura sebe rega muri Kigali reka nkubwize ukuri muri Kigali iyo udafite kirenge icyo nzi cyo byanga byagize nyine ubuzima buraguhonyora mbye buraguhonyora rero ntago navuga ngo nawe nagiye ngo mbahindura ubuzima wowe niyo kawungerega nawe ntago byoroshye none se barayibonaga sabe ntago bayibonaga ni ukuri kw'Imana kuko nakura ukuntu umuntu avuga ngo arajya gusesha ngo ibigori n'iki ndetse twe twavuga se twabihinze ari hehe se ahubwo hehe se ryarahubwo nuko rero niyo kawunga bumvaga byabaga ari ibintu birenze akazi ko mu rugo kavuyemo ryari ngiye akazi ko mu rugo sabe kankubwire igihe numva nabana rakaviriyemo navuga ko ari muri 2017 nko mu kwezi kwa gatatu impamvu nakavuyemo nza kongera nkagarukamo naje kugera kuri etape bantera inda bagutereye inda mu kazi ko mu rugo ntwaye inda ariko yari umuntu nawe wari waranyigize nk'umusore ntwaye inda biba ngombwa ko njya mu rugo sabe aho hantu naho nahuye n'ikintu bita inzara sabe ubundi nzara hari umuntu ushobora kubwira inzara akakubwira akavuga ngo kose ubwo ngubundi ngo ku maso harasa n'umuntu wahuye inzara iraryana inzara iraryana hahandi ni ukuri umeneka amaso sabe ukagira ngo n'ibirorirori by'amaso byavuyemo inzara yarandiye maze kubyara inzara irandya nabwo haje akantu k'inzara kuko uri kari agacu urabizi ko akantu k'umwihariko ni imyumbati ni n'abantu benshi babacungiyeho haje ikintu cy'icyorezo imyumbati kigira kirwaramo kamungu iramungwa ukajya ujya kuranda umwumbati ugasanga yose yabaye ifu neza ahantu hose bihinduka uko nguko niyo nk'abantu nkatwe rero nta n'ikindi kintu yacungiyeho ari ukurya tuvuye mu kwa rubanda sabe inzara yagiye twe twigirizaho nkana mama nabwo arongera arasuhuka mu gusuhuka n'ubundi urumva ndacyari umubyeyi ndi kukirire wa musore waguteye inda ari aho ngaho nawe urumva njyewe yari yarambwiye ko ari umusore ko ntazi ko afite urundi rugo mwakundaniye mu kazi ko mu rugo we ntabwo yakoraga akazi ko mu rugo njye ni njyewe wagakoraga urumva njyewe yari yarambwiye ko ari umusore sinari nzi ngo afite urundi rugo naje kubimenya n'ubundi nyuma tugiye kubana habura nk'iminsi ibiri yaguteye inda muzana kubana yagenze guterera iyo nkuru niyo rero mu kuntera inda yanteye inda arangije nyereka ko nta bushobozi afite bwo guhita ntunganira iki arambwira ajya mu cyaro ndaba ngufasha nanjye ubwo ngubwo mbe nisuganya nimara kubona hari ikintu tuzabana sabe ndagenda njya mu cyaro ko nta yindi choice nari mfite kuko nimba umuntu akubwira ati uranyigundirizaho nta kintu mfite se ngo bigende bite iyi nzu ni iyo mu mujyi wa Kigali nanjye nabasanze barubatse na mu gitondo nahambira utuntu twanjye nkagenda tubuze ntabwo nacunga ugiye no kuvoma ugasanga utuntu twanjye natwimuye winyigundirizaho njyewe ngire mu cyaro njya mu cyaro nzangufasha kandi nzahiga nyine tuzabana sabe nta yandi mahitamo nari mfite nagombaga n'ubundi gufata inzira nkasubira mu cyaro naragiye rero nicara mu cyaro ariko sabe hari ukuntu umuntu byibura baraguteye inda ukabona ko hari ikintu nyine ari gukora koko kigaragara ko
kuko kari proud yiyonda cyangwa se nubwo yaba ari proud ariko nubwo yakubwira ngo yegumwana ndamwemera ko atagufasha ntacyo ibyo bintu bikomeye sabe umuntu yakohereza yenda se nk'ibihumbi bitanu mu kwezi amafaranga akagufasha icyo akakumarira iki koko mu byukuri nuko byagenda ngendekiraga noneho rimwe nabwo akakubwira ngo byanze burundu ngo nanjye nta kintu mfite sabe iyo situation nayibayemo noneho ndangije nyuma maze kubyara mama arambwira ati rero rero noneho biranze umwana aragize umwaka noneho biranze pe uyu mwana agiye kuturwana na bwake kandi twese turi aha ngaha rero njye ndumva umwanzuro ari uyu nguyu sigira umwana ugende wongere ushaka akazi nawe ugende ube umuntu uzi ko noneho yabyaye nyine mbye shaka ubuzima bazajya baguhemba ntukuremo n'icyatanu tubanze twondora umwana yize kurya umwana wanjye arya umushogoro umushogoro icyo gihe nta muntu washaka kugukoma ngo kucyo umbereye mu murima oya abantu bose ku musozi basoromaga umushogoro icyo gihe ndibuka ko njye namuntu wanjye icyo gihe mama yarasuhutse twajyaga tujya gufata nk'umusiri hari umuntu wajyaga duha umusiri ariko sabe nk'aha hose galaxy habaga hakubyemo nka kabiri akaguha igihumbi twebwe twajyaga kuharangiza igihumbi twarakimazemo kera twakoraga nk'ibyumweru nka bibiri twarakimazemo kera mukagihingira twabagaraga ibishyimbo icyo gihe hari hagezeho ibagara sabe ndakubwiza ukuri igihumbi twaga twarakimazemo inzara yaradukubise noneho nsigaye ngenda isereri nkumva nakumva imfasha nkahita nshaka nk'ikintu mfataho umwana ari kunyonka nta gikoma ntaki ndirirwa nunamye sinange ubwanjye sindakomera byari ibintu bigoye icyo gihe rero noneho nibwo mama yavuze ati noneho wowe nsigira umwana ugende ushaka ubuzima wowe uzajya ukora wohereza uzi Kigali nzi Kigali pe icyo gihe naje nta na telefone mfite naje nafashe telefone ndamubwira noneho wowe yisigarane njye najyana niyeranja nkareba uwo ntira nkaguhamagara nkakubaza uko umwana ameze musigira telefone narazindutse mu gitondo ndaza nawe ikintu rero yahise akora hari umuntu wari waramuragije ingurube ngo bajye bagabana kari akantu kakiri gatoya nimbago baramuhayemo 15 baramuhaye 20 sinyibuka ariko ntiyarenze aho yahise agafata nta no kujya kugisha inama wa muntu aragafata arakagurisha avuga ati nzagenda mutekereza uko bimeze nubundi nta yandi mahitamo ubwo icyazantegeka cyose nzagikora ariko nanone umwana wo kugira ngo andwanane bwake noneho na nyina ntawe ugihari reka mba ari uko nguko mbikora aguramo teremunsi aguramo n'agafu k'igikoma aguramo n'indagara aguramo sinzi n'utundi tuntu aguzemo ngo nyine yarebye utworoke twatuma umwana agira twa vitamine nk'umwana uvuye ku ibere vuba nanjye rero mba ndaje mubyara wanjye uwo twabanje kuzana i Kigali niwe wanyakire we yarakiri mu kazi aranyakira yakoraga cyakora icyo gihe yakoraga ahantu bari bafite umutima byari bitandukanye aramutekereza uko bimeze situasiyo ndi manager yamubwiye ati nta kibazo azaba hamara icyumweru abanza akamuka amashereka abatangira akazi sabe bitewe n'ububabare nari mfite n'umwana wanjye ntaye ni ukuri nabonye akazi ibaze kuva hano ukajya gukora i Rwamagana ko mu rugo umuntu waturangiye akazi yavuze rero umuntu uri gushaka umukozi ni umumama utaha i Rwamagana nimba rero wumva wapfa kujya kugakora uzi sabe ndica ndavuga n'ubundi sindi bwicare mu mujyi wa Kigali ngo hari aho nizeye akazi nta handi nkizeye ni ukwirwa n'ubundi nshakisha uko nguko aho kugira ngo rero nicare mfate ibyumweru bibiri nicaye ntakora nagenda nkajya i Rwamagana nkaba nkora ngenda nazabona akazi i Kigali nkagaruka mba ndagiye ngiye Rwamagana baze kujya gukorera Rwamagana ku 12,000 mba ngiye Rwamagana hagendera umwana noneho mama yakoraga karera umwana uwawe ari mu rugo uwanjye ari mu rugo wumva icyo gikomere uwanjye ari mu rugo n'inzara imumereye nta inzara iri kumurya uzi ko hari n'ubwo byananiraga gutamira neza bikananira najya no kumira bikanga nkongera nkamukorwa nkabigarura nkibaza ubu ko ndi noneho ngaho batetse ifiriti umwana wanjye ntaniyaze nkebuka n'ukuntu we yatangiye no kurya byibura ntanahere no kuduceri cyangwa uturayi yahereye ku mushogosha bikananira naratamiraga ikintu kikamfata mwumva ni nk'umuntu wamfashe gutya ngo wimira bigahita byongera bikaga mana ibyo bintu biragora hari igihe umuntu ashobora kuvuga ngo ariko se ngo bura ngo nkure abavuga icyo kuko utarabinyuramo we ntiwabe nyine ntiwakomera ko icyo kintu kibaho sabe icyo gihe naragiye umumama turakorana cyakora mubera umwana mwiza nicyo navuga rero
inaha irwamagana nanjye birangora ku umwana wanjye ni uruhinja njya kugera hano amashereka yavuze reka nshake inzu I Kigali babyumvikanaho n'umugabo we tuzajya tuza muri weekend turimuka tuza I Kigali tuba I Kigali tuhamaze nk'ukwezi mubyara wanjye agira amahirwe abona ishuri sinzi iryo shuri kuko ndibuka ko yabonye profe yo kujya kuryigamo ngo ryishyuriraga abana nyine bazamaye ibobo n'iki myuga agira amahirwe nawe baramufata ahita ajya kwiga muri iryo shuri noneho njye warampindura ahita ambwira ninze nkore aho ngaho kuko we bamuhembaga 30 ku kazi kiwe mita rero nsezerewe uwo mama njya kuhakora aho hantu nta kibazo pe nta kibazo cyawe ariko bari ba bantu nabo bafite ibintu by'ubutesi bwa gikire nyine njye nibyo navuga yende ukuntu nyine urabona arabakire cyangwa se nduka sanganira nabwo umuntu aba gitangira gukira ntiwanamenya icyo gihe ni bamwe nakubwiye bigeze kutubwira ngo tumenenge ibishyimbo mubyara wanjye yafashe icyumweru nyine cyo kuhamenyereza kugira ngo abone kugenda icyo gihe bamutuma guhaha ibishyimbo ngo kimironko aragenda ariko ntibamusobanura ubwoko bw'ibishyimbo barya ahaha iby'umutuku aragenda ahaha iby'umutuku byo bitashyushya nini y'umutuku arabizana noneho ahageze umugore abikubisijije ngo yibaba we ngo kugwa ngibishyimbo ngo watuzaniye kuko ngo ntabwo tubirya ngibi bishyimbo ngo ntabwo hano muri urugo tujya ngo muhite mugenda mu bimene sambe Yesu Kirisitu wanyinza rimeze nawe w'igikomere kikizamukira yarandakaje umugore numva mbere akandi ndavuga nti mu izina rya Yesu nise nubwo umuntu yaba atari ibishyimbo kandi sambe ni ukuri kw'Imana mu gihe nahamaze buri cyumweru hazaga abantu gusaba kandi akakubwira ngo genda ubabwire ko nta kintu gihari dore ndahize izina ry'Imana haba akakubwira ngo genda ubabwira ko nta kintu gihari sabe icyo gihe yaravuze ngo tugende tumene ibyo bishyimbo ahita hamagara umugabo we kuko umugabo niwe wari wamutwaye mu modoka w'umukobwa mugeza kimiro nkaho yayo ngo ariko se koko ngo kuki utabwira hashya ko atari byo duha undi ati ngende nzi kwamusobanurira arangije atubwira ngo tubimene reka tubimene twebwe ntabwo twabirya ngo ngo ntabwo ibishyimbo by'umutuku tubirya ngo ngo ntuzi ibishyimbo by'umuhondo ngo nibyo turi ubwo arangije atubwiye oya burete abaranatubwiye ngo hari ifu y'ubugari iri mu tubox tubiri ya kinazi kasava kandi urabizi ko iriya yafu kamwe hari biba ari ibiro bibiri ngo nayo ngo yabaye ngo expired ngo nayo tuyimene noneho ndaje mbwira ngo ni se kuko n'aba bantu burite ko bamena ibyo kurya ati shati ngiye kamubwira ati cyakora imigati nabonaga yapfuye niyo bavuga ngo tujugunye ariko uyu mwiryo ndi kureba ati ngambe ngiye ngubonye ntangije mbwira koko none se nawe uremeranye nawe ko dushobora gufata ibyo kurya tukanywa koko atari ko se warasa ubwo se ngiye naba ndi muntu ki tugiye gufata biriya biryo tukabimena none usabe ibyo byo kuvuga ngo expire si ubwo koko urabwira umuntu ngo umuntu utarize ngo expire se nibi ushobora no kuba sabe ngiye ibyo bya expire bitewe n'ubuzima yene ngiye nakuremo ni n'ubwa mbere nari numvishije ngo ibintu ngo yabaye expire ngo ibintu ngo bya expire se chapa n'ubwa mbere nari numvishije ngo expire nizere ko mutabiriye sabe twarabyohereje kandi nababire baravuze ati ahubwo twakomeye kurusha ifu ya expired mwohereje mu cyaro barayirya twayohereje nabwo koko ntireka ngo wereke n'ubundi ejo nduzajya guhura na mama wawe rero ukuntu ibintu bimeze ibi bintu urabifata ubipakingi uramubwira ko twabimenye wowe nugenda uzabijyana n'iyi fu yijyane wanyaza afata akabox kamwe niwacafata kandi n'ibishyimbo babicimbure mu kabiri babigaho barabirya barabashimira ariko rwose ariko izo za expadi zanyu kandi izo abantu koko bafite umwanya wo kureba expadi koko hari umuntu udafite ari icyo gihe rwose mwana yanjye ibiro expadi rwego byohereje mu cyaro barabyohereje sabe ahubwo mva uza akadiho bacinyaga niyo kinazi kasava yari ituye aho ngaho ariko bari batarange ninde se reka ni nko kuvuga ngo umuntu wese ngo muri Kigali yajya guhahira muri Simba oya sabe abantu tuba twumva ko muri Simba ari ahantu hakaze hahenze nta kintu cyoreje kibayo rero nabo niko bimeze kumva ngo umuntu ngo n'abantu bakubonye ijya kuhahira y'ubwo bugari bahita bakwita umwibone urumva rero bumvishije ari ubugari budasanzwe bumva ni ibintu birenze kandi n'ibya bintu abantu bavuze ngo bagire gute bajugu none se Franci umugabo mwaje kubana twaje kubana mwabanye ryari byagenze gute twaje kubana icyo gihe noneho nawe yaje kumenya ko naje I Kigali nibwo atangiye nyine kunyiyegereza nk'umuntu wumva ko noneho nyine hari yaratekereza abavuga ati uko byagenda kose nzamukontrolera hariya ari mu cyaro ariko akimara kumva ko naje I Kigali
yakoresheje uburyo cyo bwari bwo bwose ratanganye twaraho neza ajya gusura umwana n'iki ariko sabe nk'umuntu wari warabyaye akabyarira mu rugo kandi noneho yaravutse mu buryo bw'ubunyendaro sabe reka nkubwire nkubwije n'ukuri n'abantu bari gukurikirana Simbi TV sabe hari ubuzima buguhatiriza gukora ikintu atari uko gikunze atari uko wumva ko ari ngombwa kugikora ariko bwo bukakwereka ko ari ngombwa njyewe kubana nawe navuga ko nyine byarihuse nubwo nari narabyaye ndende ne gufata n'ikindi gihe yenda se nkazagirana n'amafaranga n'umwana wanjye nkamurangiye nyine ariko nakurura gukuntu navutse nakurura nabo tuvukana ukuntu bavutse nareba n'ukuntu mbyareye mu rugo n'umwana wo ukuntu avutse avuga se koko mana ubu uyu mwana agiye kumenya ubwenge koko byibura atareba papa na mama nkumva ndibuka ko ntwite najyaga mfata bibiliya umva nkarira ngabwira imana nti ibi birandarira ninshaka nyitose nari kwa mana we numva barembane n'umugabo wanjye hari amasengesho yafatwa abantu bajyaga babivuga kuko nkagira ngo barabeshya hari fatwa hari igihe imana neza akajagari kawe kayirambira nkabwira ati fatwa ni ukuri kw'imana kuko icyo gihe ngo sabe ubisekanira icyo gihe naje nabaga aho ngaho nibwo noneho yatangiye kunyegereza noneho nanjye ndavuga nti naba ngize amahirwe urumva niko nyine ibitekerezo byanjye n'iki byose byambwiraga waba ugize amahirwe umwana urabona agiye kuzuza imyaka ibiri n'igice waba ugize amahirwe noneho umugabo agize gute ahise akwakira noneho mukabana umwana yazatangira guca akenge areba papa yenda se na bya bikomere by'uko yavukiye mu rugo ntago byazazaho sabe njyewe yarabimproposhe nabyumvishije nk'inshuro nk'eshatu yabivuze rimwe mbyumva nka gatatu bitewe n'ukuntu nyine njyewe nari niteguye kubyakira noneho rimwe rero nza kuza kumusura ariko nsanga agiye mu kazi yajyaga asiga urufunguzo nkajya nkarufata nsanga agiye mu kazi ndangije mukorera amasuku sinzi ukuntu nakoze isuku muri valize ndi gutunganya imyenda yiwe n'iki mba nguye ku gakaye kakaye rero abagore amatsiko yabo ni umunsi hari ikintu hari abagore bagira amatsiko kizanadukora icyo gihe naragafashe ndavuga mpande ibintu byanditsemo aha ni ibiki reka mbisome ndarambuye mu gusoma ngo njyewe ngongo runaka ngongo nsabye imbabazi ngo umugabo wanjye ngo witwa gutya na gutya ngo ndamusezeranya ko ngo ntazongera ngongo kumubabaza ngo mu myaka irindwi ngo ntacyo ngo nakoze ngo cyateze imbere urugo nyine umugore ari kwisegura yisegura umugore ari gusaba imbabazi wa mugabo wawe mugiye kuba reba amazina nkabona nayo umugabo wanjye ndavuga none se uyu muntu yaba arigize atunga undi mugore nk'umugore n'umugore none ampurisi ngo bamaranye imyaka irindwi numva birancanze yenda nkaba nari nzi ko yifitiye abandi bakobwa bakundana ku ruhande n'ibiki n'ibiki ariko nkumva yuko ataba yarambeshye ku rwego rwo kuba afite umugore n'abana babiri ndangije mba ndamuhamagaye ndamubwira nti ndagushaka byihutirwa hari icyo nshaka kukubaza banguka yaraje ariko nawe ndakeka ko umutima wahise ukubita kuri iyo kaye yaje yiruka asanga ikayi ndayifite sabe nta n'icyo mubajije yahise apfukama mbabarira rwose uyu mugore bamukingiye ku ngufu twabanye ntamukunda umugore arampemukira ibiki n'ibiki ibintu nk'ibyo by'amanyanga none ariko njyewe amatwi ari muri upfu ntago yumva njyewe kuko tageti yanjye ari ukumva ngo umwana wanjye azakura ngo areba papa na mama uti ndakubabariye ibyo byose nabirengeje amaso ndari na mwana nta kibazo ni none bihagaze butungu ati rwose ubu ngubu tubaho aha ngaha hari ku itariki n'iyi yansaba imbabazi ariko n'ubundi nyuma yarongeye yigira nabi ubu ngubu yaranagiye ari iwabo ndari namubaza none intego iri hagati yawe nawe ni iyi ni uko utazasubirana ubu turi no mu manza zo kugira ngo njyewe ari gushaka kuntwara inzu kandi twasezeranye ndi gushaka rero nimba ashaka kumpereza abana bampereze mbarere ariko inzu yanjye ntayijyana ni sawa sabe icyo gihe nararize birangije binshiramo bitewe n'uko nari mu mutwe wanjye hari hakirimo ako kavuyo ko kuvuga ngo umwana wanjye atazakura nk'uko nanjye nakuze umugabo ubwo tuba duhanye igihe njya mu rugo gutegura umwana n'iki kugira ngo nze ndaza turabana ntabwo twigeze dusezerana turabana ni wamuribaniye sabe twabanye gutyo reka nkubwize ukuri rero n'ikintu cya mbere nyine ntekereza nkumva imana yampaye ifatwa sabe twarabanye urabona hari ibintu bita ngo kogosha umukobwa wishyingiye twarabanye mama yakoresheje uburyo ki bwose bushoboka mu bukene bwe ni ukuri pe yohereje mukuru wanjye aza kunyogosha n'ibintu byose nyine bikenerwa byose pe
ibyo ni ubuhe muhango ko numva ari ubwa mbere nkumvise wowe ushaka ko ari ubwa mbere wumvishije kogosha umukobwa nyine ni nko kumenya ahantu umukobwa yagiye aho donc aho yishingiye kuko urumva abayishingiye kandi akagenda nta n'umuntu ubizi bo rero bakora babyita kogosha bohereza umuntu akagenda ari umwe w'umuryango akamenya aho wishingiye n'ubuzimuri ariko akagenda nawe yitwaje iki yitwaje nk'ubwo bushera runaka nuko nguko mukuru wanjye niwe waje kunyogoza ariko sabe mu myaka yose tumaranye ntabwo umugabo wanjye yigize akandajya usibye rimwe tutarabana ubwo nari narasize umwana mu rugo nkazi I Kigali nibwo yavuze ngo arashaka kujya gusura umwana ngo arebe uko ameze nibwo twajyanyeyo nugaherukayo nabwo urumva ntabwo yagiye mu buryo bw'umugabo bw'umukwe ugiye kwa nyirabukwe yagiye kureba umwana uko ameze sabe mu myaka yose tumaranye ni wabo nanjye nagiyeyo nagiyeyo ryarira ejo bundi mu mpera nako ndakeka ari no mu ntangiriro z'uyu mwaka wa 2020 ni mu ntangiriro nabwo mabukwe yahoraga mubwira ariko se wazanye uwo mukazana nkamureba n'iki n'iki hoya urabona ubushobozi niba urakunda biki n'ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo sabe rimwe rero nibwo mabukwe yavuze ati noneho njyewe nimba uri kunkagisha ikibazo cya tikiye nayihigiye naze naze ngiye ndanayohereje naze ngiyendemo ese ubundi ubwo ngubwo reka nkubaza uramutse upfuye yazaza avuga ngo nase twamwemera turamuzi turamuzi sabe nukuri nanjye ntitaye yuko nta n'agatenge nta n'iki nari mfite nta n'iki sabe naravuze nti kabe gacutse ndakambara ngende ariko byibura umwana wanjye nanjye nzamenye ngo adresse yiwe yari ahangaha uko nagiye kwa mabukwe sabe sinigize ngera mvuga ngo ni kwa kundi yenda se kwa nyoko bukwe uri umukazana ugiye kwakirwa n'iki n'imiryango n'iki naragiye nsura kwa mabukwe bisanzwe nyine nawe twarajyanye bisanzwe urake turongera turatega turaho wabone he wabone muri Nyabihu none se icyo nibaza rero muracyabana mwatandukanye mwaratandukanye mwaratandukanye mwatandukanye ryari sabe twatandukanye muri uyu mwaka mu kwa gatandatu mu kwa gatandatu najyaga nahukana nkongera nkagaruka nyine wa mutima wo kuzinuka utaraza ariko sabe hari ubwo igihe kigera hari ubwo igihe kigera sabe ukazinuka kuko n'ubundi ubona ntaherezo naricaye ndareba mbona bwa buzima bwiza ni gushakira wa mwana ntabwo ndi kubona ahubwo mbona none hashobora kuzakura mu mubabaro uruta wa wundi ngo nitwagwe ngo ndi kumurinda ndavuga rero nimba ari igisabugo reka nyakire nimba umwana wanjye azakura mu buryo ubu n'ubu reka nyine mbyakire numve kubwo n'ubundi agomba kuzakura ariko yenda icyo nzakora yenda nzaharanira kuba atazakura nk'uko nakuze nshyiremo itandukaniro byibura ariko sabe byaranze urugo rwaranze sabe nare reka nkubwire n'umuntu nzi neza nta kimenye nashyizemo uzareba iyi videwo azatera comment kandi nta kimenya nashyizemo ku by'urugo rwanjye icyo nicyo cyonyine nabisabira nta kindi sabe byaranze naragerageje narwanye intambara ye sabe narwanye intambara biranga ndavuga rero ndarekuye nta rugo mfite turagana ku musozo iminota yatujyanye umwana mu bantu I Kigali mfite umwana w'umukobwa imyaka 8 ubu agiye kuzuza 8 ubukora ibiki ubayeho gute sabe nta kazi mfite najyaga ngira ibiraka ahantu hamwe kuri hoteli imwe bari barangira icyizere kuko nta mashuri mfite nta n'icyo ariko bakangira icyizere bakampa ikibiraka bari barangize umunyabiraka uhoraho bagira ibiraka bakampamagara byo gukora amasuku n'iki nabyo rero byaje kuvaho ngiye kumara nk'amezi nk'atandatu cyangwa arindwi nabyo byarahagaze sabe nta kazi mfite ubu bwo noneho ntako buri kuko yenda n'icyo gihumbi cyazaga cy'uwo mugabo ntacyo iyo mbonye ikira kumpamagaye ngo inkorere isuku nyine ndagenda nkayimukorera cyangwa se haba ari nk'umuvandimwe z'ubuzima bwanjye ukambwira se yakira ibyo bitanu guri umwana ubugari cyangwa se nuko nyine ariko sabe ni ukuri kw'imana imana izamfashe kubona ibisubizo by'ubuzima by'ibibazo ariko hari ibyo nahaze ntabwo urugo nk'urwo rw'umuruho nagomeza kurwitsinda ryamo noneho n'ibikomere nazirukanka ku musozi naje kwicara noneho mbona ngiye nko kwirukanka ku musozi ndavuga rero nta kintu ndi kuramira niniruka ku musozi harya rya terambere ry'umwana ngo ndiho ndahiga ngo kwa kubaho neza bizaba byo biri he sabene urarekura reka tugane ku musozo niki kiri ku mutima wabwira abantu sabe ikintu kiri ku mutima wanjye abantu bajye birinda kujajinga abantu sibyo
ntabwo uzi impamvu umuntu yavutse nta nubwo uzi impamvu umuntu kano kanya agishinze gikomeye agihagaza kirwana intambara wijajinga umuntu ikindi umuntu ufite icyo ufite ukananirwa gufasha udafite menya kuri ikigwari nukuri ko Imana uri ikigwari hari impamvu Imana yaguhaye kandi hari n'indi mpamvu Imana yakwambura nawe ikamuhereza ejo ugasigara nawe umukeneye ubufasha fasha kandi ntacyo witayeho ikindi mfite ku mutima wanjye ngiye no kugushimira wakoze kunyakira ntabwo nyine bitandukanye n'uko n'abantu bakuvuga gasabe kubabarire ari ajya kugurira atagere kuriyemera ariko bitandukanye ngiye navuze ko kazabyese no nese twarahuye abo bantu nanye nyine ntabwo mbize kwa bajyaye ngo ngiye kazabyese oya nabana ndi kwakurikira abantu bavuga muri social media no ari kiri nkwahuri cyamamara urabizi rero ntabwo abantu ntabwo hari abakuvuga ngo yasabe erega isimbi TV ni TV muri make ibyo ngibyo ntabwo nta nubwo njye mbifata hige niba ikiganiro aricyo kigufashije niba kuba ngo hari umwanya aricyo bigufashije ngiye mba ngomba rero Imana ibisingirize nkuri ngiye mba ngomba kushima kandi nawe nkashima ubwitange uba wagize nkuri wakoze ntabwo ufite umutima udasanzwe ngiye nabikunze cyane Imana igikomeza nyine kwagure muri byose ibyo wifuza byose zabiguye kuko iyo ufashe iyo uzi gufasha abantu mba numva nta mpamvu Imana nawe itagufasha rero ndanihanganisha abana b'abakobwa bagiye bahura n'ibibazo mu kazi ko mu gasabe kari akazi ni ukuri nubwo abantu batagaha agaciro ariko kari akazi hari ubwo kaba keza bitewe n'umuntu wakoreye akabigufashamo hari nubwo kaba kabi bitewe n'uwo wa burange mbona hari abakobwa ngo bakoze ibi n'ibikese zavutse havuga rero umwe muretse kubajajinga reba toroma uba ufite y'ubuzima none umuntu akajya no kukuzanaho toroma yindi yiwe ku giti cyawe ariko ibintu bibi bagiye bajya bakora ni nko kuba ufite umwana urera bagusigiye kwa mwima ibiryo icyo gihe ni ikosa ni ikintu kibi cyane kumugirira nabi kumukubita kumwica ni ibintu bibi cyane bidafitiwe impamvu kuko we n'umuziranenge ntabyazi hanyuma reka nkubaze ikintu cya nyuma ibikomere wagize mu buzima bwawe ubuzima bwakubabaje byinshi wibuka wanyuzemo hari n'ibyo utavuze byinshi byakubabaje byababaje umutima wawe wumva ari iki kizabimara icyo kibazo cya nyuma sabe reka nkubwire ikintu kizabimara ahari ni ukugira inshuti n'abavandimwe hahandi yenda se nimba wumva ushaka nko kurira ni nk'uruge yenda nkaguhamaga nkubwira sabe mbabariro ntega amatwi basi nkuririre numve ko naruhuka nyine nkumva ko uri umuntu wanjye cyangwa se wantega amatwi cyangwa se nkumva ko ndaguhamaga ndakubwira sabe byanze pe mbabarira wo kabyarawe nshakira akazi wiyaranje nyine nshakira akazi kuko ndabona noneho ikigenge kwisariramo simvuze ngo uzahita ukabona ariko byibura ukamfasha ukanyumva ukumva koko ka kazi ngakeneye singuhamagaye ngusabiriza mubwira ngo se ngo sabe ngo wambabare ngo ukamereza bitanu ngo rwose ngo mbabarira nshakira akazi kuko ndabona kigali ngiye kwisariramo nkeneye abantu muhujije umutima sabe ntabwo twize tugirirwa ubuntu bwo kuba twabona abantu nyine badukunze njyewe ntamuntu ukugira impuhwe njyewe buriya n'umuntu mu minsi yashize nk'ifite imitekerezo noneho iri hasi cyane n'umuntu wankundaga cyane akanyereka akanyereka ndagira ngo ubwana bwa uyu muntu ntabwo ari umuntu muzima bitewe n'iki mfite ihungabana ry'uko nta rukundo nigize mbona nta muntu wigize unkunda urumva n'uwo wakabaye warankunze kuko twabyaranye n'iki akanagenda ko nawe nasanze ari iki ari umunyabinyoma aganjwe n'ibinyoma gusa urumva rero njyewe icyo nkeneye ni inshuti nzima abavandimwe bazima wa muntu koko wamenekera sinzi nta rugero ruriho rw'amafaranga watunga yenda se yatuma wibagirwa ko waciye mu bikomere nta cyasibanganye ibikomere byo ntabwo bibaho pasiteri tuje hano nigeze kubyigisha ngo igikomere uzamuka muri etaje kikakubwira atari kibuka ya misozi wazamukaga bikoresheje kandi yakuvunnye ijosi n'ibitugu wamanuka nabwo muri etaje aho bahita ibuka ya misozi wacagamo y'imibande y'imiwanyu mu cyaro ugiye gushakisha tibuka ya misozi inzu ibagwaho unyoka akarara munsi narariye ibintu umwe akajya kubacumbika iteka ibikomere biragaruka biragaruka sabe reka dusoze ni benshi banyandikira bampamagara bambwira ati turangira akazi wowe kabyarawe karabuze ni benshi
ariko nge ndaza kugutanga nimero yawe uraza kubona abantu bazajya bakuvugisha wo muzajya muganira mu buryo bumwe cyangwa ubundi urumva abantu mura nabo ni benshi abampamagara ni benshi abafite ibibazo abakeneye bitanu byo kwishyura inzu ukeneye bibiri byo kurya ukeneye angahe ntago nabishobora ariko gihe ikintu nkora ntanga contact yawe ku muntu umvise histoire yawe akaba yazajya kuvugisha cyangwa se ukaba wamugira inshuti cyangwa se yabonekira kukagikubita cyo kumesa cyangwa kirakaje gukora isuku kagikubita ibyo ari byo byose nicyo ngicyo ndi bukore wakoze cyane Francine nyagasana kugirire neza kandi nubonekira kandi ngo cyabe cyabitanu rimwe uzamamagara ngwire uti cyangwa nyandikire message uti uzi uko nabonekira cyabitanu ye bizanyubaka nzumva yuko tutako tutatayige nuko rinzi abikubwira sabe wakoze cyane kandi Imana ikushyigikire nuko rinamwe mwakoze cyane amina